Cafe Energy ni ikiganiro kigufasha kuba icyitegererezo mu guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Cafe Energy yubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa byabo. Cafe Energy. Mwaramutse mwese muteza amatwi Energy Radio, mwese mwahisemo gushyira urushinge rwanyu kuri 88 n'ibice 8, kuri 90 n'ibice 3, ndetse no ku 107 n'ibice 3. Mbahaye ikaze, mbifuriza kugeza kugira umunsi mwiza. Niba wabyutse ukabona birakunda rwose, shima Imana, hanyuma kandi uhaguruke, ntukomeze kuryama, uhaguruke utege amatwi Energy Radio, ndetse ugire n'icyo uza kwisigarana. Kubera ko gutega amatwi Energy Radio, radio y'icyitegererezo, nicyo kintu cy'ibanze cyangwa se cy'ingenzi mu buzima bwawe bwa buri munsi. Kuri uyu munsi tuzi ko byibuze hari amafaranga agera kuri miliyari 2 ndetse na miliyoni 14 zigenda zihererekanya amafaranga mu buryo bw'ikoranabuhanga. Abantu bakoresha aya mafaranga agera kuri izi miliyari z'amadolari, ni miliyari 2.14 z'amadolari, bangana na 27.6% by'abantu bose batuye isi. Ni ukuvuga abatuye isi bagera kuri miliyari 7.74 billion. Nk'uko ikigo eMarketer kibitangaza, mu 2025 amafaranga yose azaba acaracara cyangwa se akoreshwa mu buryo bw'ikoranabuhanga azaba arenga triliyari 7 z'amadolari. Hari igihe ubyuka mu gitondo ukiyemeza gutangira igikorwa runaka, cyane cyane igikorwa cy'ubucuruzi. Hari ubwo waba wumva waramaze gutangiza ubucuruzi yewe rwose, unamaze kubigiramo uburambe, umaze kubirambamo kandi urabona biri kugenda neza, cyangwa se wendora uracyari kwiga isoko ntago biraza neza. Iyo ukoze ubushakashatsi bakubwira ko ubucuruzi ni uguhanahana ibicuruzwa na za serivisi. Ubucuruzi bw'ibicuruzwa na serivisi cyangwa se ibindi bintu by'agaciro hagati y'amasosiyete, hagati y'imiryango, hagati y'abantu ku giti cyabo, icyo nicyo bita ubucuruzi. Kwiyemeza kurangura cyangwa se kugemura ibicuruzwa byawe ahantu utavuganye n'uri buze kubitwara cyangwa se kubigura, ahari uba wumva bishobora kuba birimo ingaruka runaka, ukumva wabigendamo gake. Icyakora Energy Radio iragushimira kuba wateye intambwe cyangwa se warateye intambwe cyangwa se ukaba uri kugana mu gukora cyangwa se mu gushaka ikintu cyatuma ubuzima bwawe buhinduka, ukaba utegereje kuba umuntu wageze ku nzozi zawe. Mu kiganiro Cafe Energy cyo kuri uyu munsi turagaruka ku buzima n'amateka by'umugabo witwa Jamie Damon. Uyu ni umuherwe utunze akayabo, akura mu kuyobora amabanki ndetse no gukora ibikorwa by'ubucuruzi bishingiye kuri za serivisi z'imari, ni za serivisi za banki n'ibigo by'imari. Reka nguhe ikaze, wahisemo kumva ikiganiro Cafe Energy kuri Energy Radio, radio y'icyitegererezo ivugira mu mujyi wa Musanze, ikumvikana mu gihugu hose binyuze ku 88.8, 90.3, ndetse n'107.3. Nanone kandi ushobora kudusangiza ubutumwa muri iki kiganiro unyuze kuri page yacu ya Facebook ndetse na Instagram, wandika Energy Radio 88.8 FM. Iyo fanama ziba ari inyuguti nkuru, ndetse sawa honyine ushobora no kuza kunyura kuri Twitter yacu, Twitter ya radio, kandika Energy 83 FM. Njye wumva kuri mikoro nitwa Nkindi Patrick, reka nguhe ikaze mu kiganiro Cafe Energy. We'll be right back.
ikiganiro reka nkwibutse ko ari ikiganiro cyubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa bakoze bikadufasha guhamya intego z'icyerekezo ku murimo wakwibaza uti byagenze bite kuri Jamie Dimon bitumye uyu munsi ntegura ikiganiro ariwe nifuje kugarukaho uyu Jamie Dimon yavukiye mu mujyi wa New York ni umwe mu bahungu batatu ba Theodore na ndetse na Demis Dimon wakomokaga mu Bugiriki uyu Theodore yakomokaga mu Bugiriki sekuru ngo yari umwimukira w'umugiriki wakoraga muri banki n'ubundi yakoragamo nk'umukozi uciriritse muri banki itwa Izmir yo muri Athenai mu mujyi wa Athenai mu Bugiriki icyakora yaje kwimukira muri Amerika hanyuma aza no guhindura izina mbere yitwaga Papa Demetriou hanyuma aza guhindura yitwa Dimon bivugwa ko impamvu yaba yarahinduye irizina akava kuri Papa Demetriou akitwa Dimon bivuga ko ari ukubera ko ubwo yageragezaga gushaka akazi ageze muri Amerika yatangiye bakamwimaga kubera ko yari umugiriki hanyuma aravuga ati reka mpindura izina ntago bazapfa kumenya ko ndi umugiriki hanyuma bampa akazi kuri uyu munsi wa none tuvugana uyu Jamie Dimon ni umuyobozi w'inama y'ubutegetsi akaba n'umuyobozi mukuru w'ikigo gikomeye cyitwa JP Morgan Shake and Company ni ikigo gishinzwe serivisi z'imari ku isi gifite umutungo usaga miliyari 3 na miliyoni 200 z'amadolari n'ibikorwa bigiye bitandukanye biri hirya no hino ku isi bivuga ko iki kigo gihatse ibindi bigo rwose ari cyo kinini muri Amerika mu bijyanye n'ishoramari ry'amabanki serivisi z'imari ku baguzi ubucuruzi buciriritse amabanki y'ubucuruzi gutunganya ibikorwa by'imari no gucunga imitungo y'ibindi bigo ni ikigo gikomeye Dimon afite mukuru we witwa Peter ariko kandi yavutse ari impangani na murumuna we witwa Teddy uyu Dimon Jamie yize mu ishuri rya Browning yiga ibijyanye na psikoloji ndetse n'ubukungu hanyuma akomereza muri kaminuza ya Tufts aho yarangirije kuri Browning yiga kuri Browning Dimon yakinaga umupira w'amaguru ndetse n'umukino bita baseball hamwe na basketball yakinaga byombi ariko kandi kubera ukuntu yari umwana w'inkubaganyi ukunda gukubagana ukunda gukina ibintu byinshi yahakuye akabyiniro yitwaga imbwa y'insazi Mad Dog uyu Jamie Dimon amaze kubona impamyabumenyi kuri iki kigo cya Browning yakoze nk'umujyanama mu bijyanye n'imicungire y'itsinda cyangwa se ya sosiyete yari ikivuka yitwa Boston Consulting Group yabikoze mu imyaka ibiri nyuma aza kwiyandikisha mu ishuri ry'ubucuruzi rya Harvard cyangwa se ishuri ryigisha ibijyanye n'ubukungu muri Harvard aho yajyanye kwigana abagenzi barimo Jamie Imlet Steve Barker Steven Mandel ndetse na Seth Karman. Mu gihumbi kimwe 1982 uyu Jamie Dimon mu mpeshyi ye y'uyu mwaka wa 1982 yarangije mu ishuri rya Harvard aho yabonye impamyabumenyi ya MBA cyangwa se Masters MBA mu bijyanye no gukora ibicungamutungo. Nyuma yo guhabwa impamyabumenyi mu ishuri ry'ubucuruzi rya Harvard yahise ajya gukora mu kigo cyitwa American Express.
Jem Dimon yatangiye akora yimenyereza umwuga muri iki kigo cya American Express Company, ndetse nyuma yaje azamuka mu ntera kubera ko nyuma y'igihe gito ngo yaje kuba umuyobozi mukuru ushinzwe imari, hanyuma yaho aza kuba umuyobozi ushinzwe ibijyanye n'inguzanyo cyangwa se credit. Muri iki gihe ngo yahakuye umutungo mwinshi cyane, yagiye abona amafaranga bituma agura ibintu byinshi bigiye bitandukanye, ndetse aza no kugura isosiyete yitwa Premerica ari mu gihe cy'1987, ndetse nyuma yaho mu gihe cy'1993 yaje kubona andi mafaranga agura indi company yitwa The Travers Corporation ari mu gihe cy'1998. Ubwo Dimon, Jamie Dimon yagirwaga president wa City Group Incorporation, akaba ari society ikora ibijyanye n'imari ku isi yashinzwe, ndetse akaba yarigizwe n'itsinda rinini nyine cyangwa se abashoramari cyangwa se abafatanyabikorwa benshi, bituma iyi City Group Incorporation iba imwe mu masosiyete akomeye. Nyuma yaje no kuba umuyobozi mukuru tariki ya mbere Mutarama 2006, aza kuba umwe mu bayobozi bakuru b'inama y'ubutegetsi mu kigo cyitwa iki kigo twahero cyitwa JP Morgan Chase and Corporation. Ahangaha niho izina rye ryatangiye kwamamara cyane, bibaza umwana ukiri muto ugiye kuyobora ikigo gikomeye nk'iki ngiki, ariko kandi bike ko yari amaze kwiga ibijyanye n'icungamutungo mu mashuri akomeye, ndetse harimo na Harvard. Hagati aho ariko mu gihumbi cy'1983 uyu Dimon yaje gushakana n'umugore witwa Judith Kent, hanyuma uyu bari barahuriye mu ishuri, bari bariganye ku intebe y'ishuri biga ibijyanye bose n'ubucuruzi n'icungamutungo. Kuri ubu ngubu bafitanye abana batatu b'abakobwa, harimo uwitwa Julia Dimon, uwitwa Laura Dimon, ndetse na Carla Leif. Julia na Carla bize mu ishuri rya bize mu mashuri mu ishuri rikomeye rya Duke, naho uyu witwa Laura we aracyari umunyeshuri, hanyuma ariko yiga muri kaminuza gusa. Afite impamyabumenyi yakuye mu ishuri rya secondaire yitwa kwita nka college yitwa Barnard College, akaba n'umunyamukuru wigeze kuyobora ikigo cya ukora mu bigo by'itangazamakuru bikomeye nka New York Daily News. Kuri ubu kandi ngo ni n'umuproducer wa ABC News, abajya bareba televiziyo hari mushobora kuba mubona n'uko mutamuzi. Iyo ari kuganira na bimwe mu binyamakuru cyangwa se iyo ari kuvuga mu mbwirwaruhame ze, kenshi akunda kugaruka ku ijambo rigira riti uyu ninde, uyu ni Jamie Dimon. Akunda kugaruka ku ijambo rigira riti ntabwo wakora ubucuruzi wizeye kutazigera uhura no guhungabana ku bucuruzi bwawe. Birumvikana ko Jamie Dimon afite ubunararibonye mu bijyanye no gucunga umutungo, mu bijyanye no gukora ubucuruzi n'ishoramari cyane cyane ishingiye ku guhererekanya amafaranga binyuze mu mabanki. Igihe rero ajya akunda kuganira mu mbwirwaruhame ze, abwira abantu ati icyo wakora cyose mu gihe ugiye gukora ubucuruzi, ukajya wizera ko rwose ubucuruzi bwawe buzagenda neza 100%. Oya, uko byamera kose ashobora kuzabaho ikintu runaka kidaturutse kuri wowe gihungabanya ubucuruzi bwawe cyangwa se gihungabanya business yawe.
uyu Jamie Dimon kuri ubu ngubu mu 2014 byagaragaye ko arwaye kanseri yo mu muhogo naho muri werurwe 2020 ejo bundi rwose igihe Dimon yari afite imyaka 63 yabazwe umutima mu buryo bwihutirwa. Impamvu yo kubagwa umutima kwari kugira ngo basane imitsi y'imijyana ndetse n'imigarura yayo indi bifashe ku mutima kubera ko amaraso ntabwo yatemberaga neza. Uyu mukire atunze akayabo kagera kuri miliyari imwe na miliyoni 600,000 kuri konti ye bwite. Aya naya ari mu madorari ya Amerika. Uyu ni umwe mu bakire kuko atunze miliyari imwe na miliyoni 600,000 kuri konti ye bwite mu madorari. Nkuko nabikubwiye yari kuganira namwe mu binyamakuru ndetse niyo ari kuvuga imbwirwaruhame za kenshi akunda kwibutsa abacuruzi cyangwa se abakora business cyangwa se abandi bantu bakora ikintu icyo ari cyo cyose ko batagomba kwiringira cyangwa se kwizera ko ibyo barimo gukora bitazigera bigira ikintu na kimwe bikibahungabanya. Abashatse kuvuga iki, reka tumukureho isomo. Isomo rikomeye rituruka ku buzima bwa Jamie Dimon cyangwa se mu mibereho ye, tumwigiraho tumukuraho nk'umuntu w'inararibonye, umuntu ufite ubumenyi buhagije ku bijyanye no gucunga amafaranga ndetse no gukora business zigiye zitandukanye. Tumukuraho isomo rigira riti ntabwo dukwiriye gutekereza ko ibintu byose bizagenda neza nk'uko biri mu mitwe yacu, cyane cyane ku bijyanye no gukora business. Gukora business hazamo gushora imari, kandi akenshi iyo mari aba ari amafaranga. Cyangwa se ikindi kintu cy'agaciro. Rero iyo uri gushora imari, urimo gushora amafaranga cyangwa se urimo gushora ikindi kintu cy'agaciro, uba ugomba kugiha umwanya ukagitekerezaho. Gutekereza ko amafaranga tugiye gushora mu bucuruzi runaka, mu bucuruzi bwacu cyangwa se mu buhinzi bwacu cyangwa se mu bworozi bwacu atazigera agira imbogamizi, byaba ari ukwishuka. Ngira ngo abacuruzi cyangwa se abari bafite business izarizo zose mu gihe cya COVID-19, ibyo mvuga barabyumva neza, bazi uburyo byari ikibazo kugira ngo business zabo zikomeze kugenda neza. Kandi mu by'ukuri batangira business ntago bibwiraga ko COVID ishobora kuzaza. Uretse na COVID ashobora kuza ikindi kintu, urugero giturutse ku kuba imari yawe cyangwa se ubucuruzi bwawe wabukoze mu gihe kidakwiranye n'isoko. Ashobora kuba ikintu icyo ari cyo cyose gishobora kugutungura nawe utari witeze. Urugero nk'inkoho gutakaza agaciro k'ifaranga, izamuka ry'ibiciro ku isoko, ibintu byose bishobora gutuma business watangiye ishobora kudindira, ugasanga igishoro washoyemo kiri kuba gikeya par rapport cyangwa se ugereranyije n'amafaranga wakagombye kuba urimo gushoramo, bikaba byakubera imbogamizi. Gutekereza rero ko amafaranga tugiye gushora mu bucuruzi bwacu, mu buhinzi bwacu cyangwa se mu bworozi cyangwa se mu bwubatsi, ikindi business tugiye gukora, ukabitekereza ko utazigira ugira imbogamizi, byaba ari ukwishuka rwose. Byaba ari kwishuka, ahubwo tekereza ku kuntu izo mbogamizi uzazinyuramo, uko uzahangana n'ibihe bitoroheye ubucuruzi bwawe cyangwa ubuhinzi bwawe cyangwa ubworozi bwawe. Reka tuvuge ko woroye inkoko, uri kwibwira uti inkoko yanjye izagitera amagi 365 mu gihe cy'umwaka, kubera ko izagitera igi rimwe ku munsi. Ariko tangira no gutekereza uti ese iramutse idateye aya magi nk'uko nabitekerezaga, igatera amagi 271 mu gihe cy'umwaka, byaba byatewe n'iki? Byangira izihe ngaruka? Nahangana nabyo gute? Mu buhinzi bwawe, mu bucuruzi bwawe, mu bworozi bwawe, mu mirimo yawe yose ukora, muri business yawe yose ukora, koresha yanyurabwenge abantu bakunda kuvuga ngo jya ureba kure, urebe kure, urebe ibitari byabaho, ujye no kuzabinyuramo, urebe, ugerageze kureba inyuma y'ibyo ubwonko bukwereka muri business yawe, uvuga uti nibitagenda nk'ibi ngibi ndi gutekereza nzahanyura nte, rura rutindo nzarwambuka nte. Hari ikintu ukeneye umunsi wa none uri kumva ikiganiro Cafe Energy, ni ukureba kure mu byo ugiye gukora, ukabasha kugerageza kubona ibishobora kuzaba nyamara bitari byaba.
hanyuma ukagena uko uzabinyuramo cyangwa uko uzahangana nabyo, kuko nkuko Jamie Dimon yabivuze, ntabwo wakora ubucuruzi cyangwa se business wizeye kutazigera uhura no guhungabana kwa business yawe. Hari ikintu cyacyo cyose gishobora, hari ikintu mu rugero runaka gishobora kuza kikagutungura utari warakiteguye. Rero mu gihe ugiye gukora business cyangwa utasanzwe gukora business, igaguhangana n'ikintu gishaka cyangwa se kigamije kwitambika cyangwa se guhungabanya business yawe. Kwihangana mu gihe business yawe yajemo ibishobora kuguca intege cyangwa se ibishobora kuyisubiza inyuma, ibi byagufasha kugira ubutwari maze ya business yawe wabonaga ko igiye ikora igiye guhomba, igiye kurangira cyangwa se igiye guhagarara, ugatangira kuyirebera mu ndorerwamo yo gushaka igisubizo cyayizahura kubera ko wari waramaze kubitekerezaho mbere. Jamie Dimon twavuze ni umugabo w'umuherwe twarebeyeho cyangwa se twigiyeho, yakuza abizi neza ko igihe ashoye imari ye ashobora guhura n'imbogamizi muri business ye. Icyakora aho kureka gukora business ze, yahisemo kwiga guhangana ndetse no gukemura imbogamizi business ye yahura nayo iyo ariyo yose. Ibi byatumye aba umuherwe, kuri ubu ngubu bivuga ko afite miliyari imwe na miliyoni 600 kuri konte, aya kandi ari mu madorari. Nawe duteze amatwi ujye uzirikana ko nugira ubutwari bwo guharanira ko ushaka igisubizo cya kabiri mu mbogamizi uhuye nazo cyangwa se wahura nazo, ibyo bakunda kwita plan B mu ndimi z'amahanga, ukagira umurava mu buzima bwawe, uzaba uri mu nzira nziza yo guhamya intego zo kuba icyitegererezo ku cyerekezo kigamije insinzi mu buzima bwawe. Ikiganiro kitwa Cafe Energy ni ikiganiro ngaruka munsi kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu, isaa 12 n'igice kugeza isaa moya. Ni ikiganiro gihamya kiba kigamije, ni ikiganiro cyubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa bakoze, natwe bikadufasha guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Uyu munsi twabonye ko mu gihe cyose tugiye gukora business cyangwa se dusanzwe dukora ubucuruzi cyangwa se business reka tubyite uko nguko, tuba tutagomba kwizera ko byanga byakunda ibyo dutekereza bizagenda neza ku ijana. Dutangira iki kiganiro nakubwiye ko arenga hafi miliyari 2 na miliyoni 14 z'amadolari ku isi atemberwa buri munsi binyuze ku ikoranabuhanga. Byashoboka ko nawe muri business y'ikoranabuhanga nk'uko bigaragazwa n'ikigo e-marketer, umwaka uta imyaka 2 iri imbere mu 2025 amafaranga azakoreshwa mu bucuruzi bw'ikoranabuhanga zarenga triliyari 7 z'amadolari. Nawe ushobora kugeramo ibyawe cyangwa se nawe ushobora kuzanyura ha yawe ukora ubucuruzi bugiye butandukanye. Ndagushishikaza kutazigera rwose ucika intege ngo wumve ko ayo ngayo ubwo ari mu madorari hataza amayawe. Oya, ahubwo ukwiye guhaguruka, ahubwo ugatekereza uti ubucuruzi bwanjye butagenze neza byazagenda bite, nshoye amafaranga ntibikunde byazagenda bite, ese nayagaruriza hehe, iturufu yanjye yo kongera kugira icyo amafaranga nashoye angarukiraho nagikura hehe. Ntugacikwe n'ibiganiro byose Energy Radio igutegurira by'umwihariko ikiganiro Cafe Energy, kubera ko kigufasha kugira byinshi twungukira mu bijyanye n'uburyo twahamya intego z'icyerekezo ku mirimo yacu. Nge reka nkusezereho ariko nkubwira ko mu kanya isamu yazuzuye ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda, tuzongera kubana muri Cafe Energy ku munsi w'ejo. Nitwa Nkindi Patrick, ndabashimiye naho ku munsi w'ejo. Bye.
Cafe Energy. Ikiganiro Cafe Energy ni ngaruka munsi kuva kuwa mbere kugera kuwa gatanu guhera saa 12 n'igice kugeza saa moya za mu gitondo. Ni kuri Energy FM 88.8 radio y'icyitegererezo. Cafe Energy.